Amaye nka ko yajyanyera. None se ku ishuri ni agaki bajya babazanira keza? Bajya babaha agaki keza ku ishuri? Baba batubwira ngo tuzazane amafaranga. Amafaranga bayamaze iki? Amafaranga bo bayamaze iki? Baduhe ibiryo. Muzajyana amafaranga babahe ibiryo. None se iyo uriyo washonje ubwira mwarimu ngo iki? Iyo uriyo washonje ku ishuri ubwira mwarimu ngo iki? Mwarimu ngo iki? Umubwira ngo iki iyo ushonje? Iyo nshonje umubwira ngo aduhe ibiryo. None se ko hari abana bacuranwa, iyo bagucuza ujya urira? Umuntu wese bamuha ibiryo. Bamuha ibyo? None se harimo abana b'ibigegera babacura? Niba urya byinshi ku kigo cyanyu? Twebwe na Gideyoni na Anje baraducura. Barabacura? Bakabakubita. Barabacura barangiza bakabakubita. Batuririye ibiryo ibyari biri hano se babakubita. Kandi iyo wariye ibyo ku ishuri n'ubundi na hano uraza ukabihasanga. Iyo mukecuru namubwiye ibyo nize, aramubita. Aguha ibingana iki? Aguha urusahani rwuzuye? Dukeya. Kubera icyo aguha dukeya? Ni ukubera icyo aguha dukeya no? Ntabwo nta muntu umuntu yiga mu wa gatanu bamuha ibiryo. Ngo ntabwo umuntu wiga bamuha ibiryo? Umuntu wiga mu wa gatanu ntabwo bamuha ibiryo byinshi. Kandi wowe wiga mu wa gatanu. Urumva ko yarangije hakiri kare. None se ya kayi n'ikaramu wabizanye? Warabizanye? Ntabwo babyibye? Ariko nabitse igikapu none narabibuze. Warabibuze? Ubwo barabikwibye. Narabyutse. Mvuye ku ishuri mbona ntabihari. Urumva ko wahuritse, bazakugurira ibindi bishya. None se uzaba uwa kangahe? Uzaba uwa kangahe? Kangahe? Nzaba nzajya mu wa kane. Uzaba uwa kane? Urumva ko uzayashwanyaguza. None se ni bande bajya barwana ku ishuri? Abana barwana ni bande? Ni bande? Bagira amahane. Bagira amahane. Bakubita abandi bana. Ntabwo mbazi. None se iyo muri kwiga mwarimu ajya bakubita? Iyo wabonye zeru, ujya ubona zeru? Nta zeru ujya ubona, ubona amanota 100%. Ko